Ikibazo gusebye aho wahuraga ishoboye. Oya sinkusebeje. Sinkusebeje. Ubu wahuha ntibyahinguka mu kanwa. Umva, ibyo byose urimo uravuga nta kintu na kimwe urimbiye urumva. Njyewe ikirindire ni uko ntazayicyara. Uzagenda uyirebe mu bandi rero. Uzagerageze. Ugerageza nimba unabibona nimba binakurimo. Ujye ubipfana ujye mu gitandukanye. Agahinda kawe nta kibazo ubwo. Agahinda kanjye. Mbere y'Imana ufite uko uzisobanura. Ntacyo nzisobanura kubera ko ntabwo arijya uzaba kwihishe urumva. Gose mutonuje. Nimba ari mutonuje se wagiye kuma ntabwo mvise ko akomanze genda nyine umurebe. Ariko niyo yaba nawe ni hejuru yawe. Hejuru yanjye si. Uje kunkongereza hano mu rugo. Ukongereza ibiki se si wumpa magendizanye. Ndizanyera nakanye ko naza kugarukira mu rugo urampamagaye irenda ku itabi. Ikosa ntabwo ari iryanjye n'irya umpamagaye. Ikosa ni iryanjye. Umpamagaye se? Nese urumva nawe kumva. None se bari kumpamagara nkabura kukwita? Nakumva ikintu nkabura kuta. Nuko rero w'imbaraho ko ngewe nje kugutuma urugo rwawe umuriro wake wabyumvise. Iyo ubishaka se ukasanga iwacu umpamagaye. Iwanyu se ho haroroshye? Tugahurira n'ahandi. Umushinga se ni uguhurira mu rugo cyangwa mu rugo wawe. Tugahurira n'ahandi. Nuko nushaka wakagugurumane n'inzishya. Ngese ndishimye. Waribeshye rero. Nuko rero wibye. Umugabo ahora ari umugabo. Nayo ibyo ni akazi. Ese ubwo mpamubaze. Iyo ndanu uyikuramo nibwo uri bunezerwe. Nibwo uri bugire gute. Ngo ndi bunezerwe. Eh. None se kuri muranga kumfasha njye uragira ngo ndibyare. Nese ubwo ubundi kuyikuramo niwo mwanzuro ni nicyo gisubizo wabonye nyacyo. Urayikuramo nyine ubuzima bukomeze. Eh. Urayikuramo se. Maze usubire ubukobwa da. Usubire ubukobwa. Nta bantu benshi barabimenya usibye wowe ubizi. Urumva ndayikuramo nongera usubire uko nari meze. Nta n'uzara kwa kwinda nayo. Usubire uko wari umeze. Usubire ubusugi se. Bose umva ibyo ngibyo ntabwo bikureba bizareba umugabo uzanshaka wabyumvise neza. Ewe. Ahubwo azabaho. Ngenda bizi neza ko ngiye nzayo ni wowe ubizi ko ngiye kwikura murumva. Cyo kubangaza abahubyeho rero. Ntabwo ari kimwe no kubyara. Eh. Uzibeshye. Ndiyeshye. Ariko ntashinyuka n'imitsi karegana. Nawe urashinyitse. Uzansinga za yamashini kwa imihanda. Wowe ntabwo ushinyitse, ibyo washinyikishije ni ibiki? Ntabwo ari amenyo. Ndayikuramo. Urayikuramo sawa. Wenda abantu ubwo hari igihe wabakinga ikibaba mu maso ntibagire ibyo babona. Ubu si Imana yo uzayica he? Ngo nzayica he? Umva Imana izambabari. Si kimwe no kujya kubya ubwo uri kumva se nazabona umugabo wo gutera akantu. Mu ijoro ntihaba Kimironko. Ikuzimu hakaba Nyabugogo utazirirwa urushya Imana we na ngugarukira no kuba divi. Ariko ibyo umbwira ni uzakomeze ya Nyabugogo ikuzimu. Ibyo birakureba abari. Kuko ibintu Imana nta n'imiyaga izagushyira. Ntabwo utanga ijuru ra. Ntabwo ari utanga ijuru. Cyo na Petero uri ku ijuru. Uri mu ijuru kuri geti ntabwo uzamuca. Ngiye kugira ngo sebe mbyarire iwacu. Ngaye nayikuramo. Ntabwo ndetse ko wasebye kera. Sebye kera. Wirirwa wakaritse. Iragaragara se. Wowe nahaye ariko nta wundi nahaye. Wagiye kumutahaye abandi se? Bavuge uwacu basanze abana bangahe banjye. Nashyizemo ntumva ari nko mu mwobo. Nta kibazo gusebye aho wahurabishoboye. Oya sinkusebeje. Sinkusebeje. Ubu wahuha ntibyahinguka mu kanwa. Umva ibyo byose urimo uravuga nta kintu na kimwe urimbiye urumva. Njyewe ikirindire ni uko ntazayicyara. Abakobwa baragwira. Nubundi nyine umugabo w'indaya ameze gutyo iyo amaze gutereza ntabura ibintu atangira se. Nuko mu Rwanda dufite abakobwa benshi b'umutima naho wewe abasore b'umutima se ni bangahe? Ni mukushi. Ntawe wagucumura yabanguruka. Erega umusore uko yamera kose si kimwe nkawe. Umusore si ko atazagenda ngo agire umutima. Ariko iyo batangiye kugufata amashati ngo wateye inda. Ubu n'ubu ni ukuri muri hagara nk'umuntu. Neza ko wayitera. Ubu ni uko bihagaze. Ukayemera. Ubundi uwashishoza yabona n'imyenda ugiye kwinyaramo kubera ubwawe wifite. Ubwoba bwawe se? Ubwoba. Ariko wapapa. N'ubu bupaka n'ubushongo uko ngana uko nguko nkinyare. Hejuru yawe. Ufite wowe. Hejuru yawe. Baba bawe. Sha ariko umva uransita undi mwandiko n'ambabaza. Umva ndagiye. Mutoni banza ari hari ahandi. Ngiye kuryama. Karyamira umuntu. Mutoni nagira hano umubwire ko nta muntu uhasanze. Ko kivuye. Ubwo ruzajya ruhararumbwira ibyo ndufasha ari rurangiza ngiye we runterane. Ariko umva ntandaga kudahura mikorera ubu bwete bwe n'uburyarya. Washinyika utashinyika. Twajya ngo ishitane muri shitane.
numva cyo nkubwiye umutoni nawe umutoni nawe atarashira arakotwika arakotwika uwo musatsi umwe n'umwe bari nk'uwo yimbe birwaje nduraza kubona nibirenge bibi wajya ngo gikirirwa gikukirwa Uwe nakubwiye ngo wowe ugomba kumfasha. Nagufasha ariko buri angewe. Ntabwo bize. Uwo nkozeho nubwo cya boss kiza kikanigagura nkacyo bako kijya kima amafaranga. Ariko buriye. Bananga kumukura kubirayi. Ariko kumukura kubirayi ako wagiye ureka. Abibona kandi. Harimo so kwamfakaza. Eh, ukamfakaza. Eh, ubwo se naba akareka wabuvuya wabugiye mu buki. Ngo naba ngiye mu buki. Ye. Akuzi ko buryo nyanga mu buki ubuki mvuze no ubuhe so ubuki umugabo wabukize mu buki ubuki mvuze no ubuhe so ubundi wawuze none se ubuki se so ginzuki eh usho urisha kumubura nanje nankaba mpari ngo na ukabuhari ari kuwundi ubwo je bamera ko ninyoko busha niganiraga uwiganirira akubundi ubwo buri mu biki ako general wagiye ukora ibintu biri kuri gahunda ukavuga n'amagambo abaza ari kumuronga Abazari kiki uri ukawo kugutesha umutwe buri munsi buri munsi ariko gurarero gasanga niwe utantesha umutwe njewe uba nabo wese basi bigerageze icyumweru rero bigerageje ibikigerageze ariko nakubwiye amagambo yawe uzajya uvuga ujye uyashyira ku murongo yabare uba ati mpamvu njye kumubwirira inire wumve se kandi pano usotwa hanisoni none abakozi ntago bazagira ijambo ntago bazagira ijambo nuko ngo se udafite ijambo eh ijambo rifite ariko hari bemere kumbwira n'ibyo utabere kumbwira wumvise Kumva ko jewe njye twakundana njye bamva ntacyo bitwaye ngo bamva ntacyo bitwaye uko nuko bakugwa kabye ni no kurengera wumvise uvuga ibintu ugomba kuvuga ibyo ngo ugiye genda ubwire abane n'utubaje bahari ariko uratari ako nukanshotore wowe wabazinguriye ase no kugushotora nase nakugure nagashane turakanga wese wakanga uvuga ko ari boss akakugure cyangwa ufite nanjye nakihahira wumvise nasanga nyamara nawe usigaye ujya kwime tugasohoka mujye ugiye kwirwanaho ariko wirwa wese gutirwana no gutahuka wabuze wirwanaho rwose wabuze wirwanaho ibiki se ntavuka akuzi ko afanya akagenda gahinda cyane ariko wese ndakubwira ngo nkukunde nirwaneho ukabyara ariko ukunda ndubundi Wajye ukunda bosi wawe? Bosi wawe. Baguhaya akazi. Yese ndipe. Ariko none ashaka kumpedura rero. Ushaka kumpedura njye kujya nzajya kwa bosi. Kwa ngwiki? Nzakunde bosi. Nzakunde bosi waguhaya akazi ke ntukampa. Ari we. Wumvise? Ujye unkunda kuko kwa gafaranga. Bosi namukunda ariko urukundo wowe kwa kona naga ari nkurwa bosi. Ubwo urumva ushaka kumpunda uruhe rukundo se? Tandukanye n'urwe nyine. Ngo rutandukane n'urwe. None. Uzagendure babukunda hanze hariye. Ngondanje niba warabyanze basi uzandange. Ako bundi bura ntago wakwifatira soso. Kara kantu kameze nka kavubise. Soso ni umwana mwiza. Usateye nkawe. Ako nabwiye ngo ugabanye amagambo. Wumvise? Niba nkurangiye. Naje hano atari uko naje kuri wowe ntamureba se. Niwe se ubundi kuki wafashe wafata agahiti? Ushaka kigenda narakubwiye ngo ntarukunda. Sanga ni wowe nabonye mu potesho ngo ngo potesho. Hakubundi ubwo buri mu biki. Uzagenda uhirewe mu bandi rero. Uzagerage. Uje yageza nimba unabibona nimba binakurimo. Uje ubipfana uje mu kitandiri rero. Ntabwo gahinda kawe nta kibazo ubwo gahinda kanjye. Dore y'Imana ufite ukuri uzisobanura. Ntacyo nzisobanura kora ko ntabwo arije uzaba kwihishe uza urumva. Umva mugire. Yaje umva ntamagambo nkaza. Nakuye ko nge ntashora ngo ariko ubundi umbira ngo dukundane mu buhe buryo. Ariko ubundi wagize ngo si ukubahuka. Urare ugasanga giye banyo kubuja nakundana nawe n'umukozi. Ubona mbaye iki? Kuko ndi umukozi wawe. Dukundana usinzwe umukozi nawe vamo ngajya gushaka akazi hanze. Hanyuma ukajya ukajya gushaka kandi kazi hanze ukajuza mu rugo. Ngara akazamu. Akari ko kose fite umugabo nta mpamvu yo kumbira ngo nge dukundane. Wumvise? Ikindi nakubwira cyo ubu ngiye gushwanyaguza abantu mu nzu. Kandi je nshingiye kuri uriya mwana bashaka guhotera wo muntu. Nta n'ikindi ndibo bazize. Turajya. Ntabwo akinjira wenyine nuko. Ubu se mukanya numvisha urimo. Aho ndi wakufatiye soso iriya ndukayirerwa mu kaza mu mwana kazi twawe. Ngo ngwike? Mu kazi twawe nyine. Atangiye kusubira mu kaza nako horoshi. Wa morushi se ura ibyo uvuze wabana bihagaze. Nabihagarara hose. Urabogasaga soso no ariko yo wiremera soso ubwo burushu bwiza. Gende ndere umwana. Umurere nyine umwana se si umugisha.
ndabana aramukunze ataratwe nje kumukunda twi bitwaye kize se nibe umwana se mu cyinyo kwaruza no njyewe nararindiriye agende ba munterera nda nje ntawe nzi gutera wenda nta nubwo byara wabibwirwa n'ikize yabara gasunzuguro kagaze ngo nagasunzuguro ese wenda uzi kuvuga kuko utabaga gasunzuguro kuba ngo nagasunzuguro eh nuko nyine nabivuze nuko mwiko ariko aho bundi naho bundi siki umva nkubwire umaho nga ngumi hano kandi ntago akinjira wenyine ngo ntago nakwinjira gye wowe kumaho ngaho ibyo ngibyo byo kuzamura ngurankunda urukundo rwa ugenda umenye hariya muri uriya mufuka ntuzajye kumbwira ngurankunda n'umunsi w'umwe urumva ngiye kurwana kandi ugira ikibazo ugendere nta kibazo aya numva umunigo bamutaye hasi urabaho uzinduro